Nanjye rwose ndi kubona byatanze. Ndabona uyu munsi turaryana pe. Ubu nari nzi ko uyu munsi ndi burya agafiriti n'akanyama. Ubu rero reka musetse, igihe kikaza cyampamagaye ngo ngende kigure, ariko nasanze nta kigenda. Cyane gusa cyagiye nanjye wari wampamagaye ngo araza kungurira akijima, urumva? Ariko dawe baraza kungura isamaki, namutegereje namubuze. Abagabo b'iki gihe pe, dushatse twanabareka. Si ubundi Imana yaduhinduriye ubuzima we, tukava muri Imana izaduhindura ubuzima wa mugani, tuve muri uyu mwuga, tuve Nope. Birakaze pe, reba izuba. Uyu si tugiye duhagaze tugize gute, dutegereje abantu twanababuze. Uyu si umwuga pe, uyu si umwuga. Imana izaduhindura amateka, ituvane muri ubu buzima. Se buriya Imana iduhinduriye amateka twabirekara? Sha, twabireka she, twabireka. Kuri ntabwo twabireka. Mbese reba guhera sangahe? Si ubundi burya noneho, sha, ubu uyu munsi ubundi kumbwira ngo arangura impamvu ntamubuze. Ahora ni kerega abagabo b'iyi minsi sha, nta kigenda pe. Ubu se turabona? Cyangwa se karabesi barihese sha. Nyine ku buryo nyine ndashaka kwiyerana nyine kwaje ntubizi kwaje ni ibiki? Hari kwaje nyine nshaka nyine kwisayidira, bita kwisayidira nyine. Kwisayidira? Kwisayidira. Kwisayidira. Kwisayidira bava ngo musayidie aho nyine ni mu abo nyine aho ngaho ni icyapa, ni ukwisayidira nyine nshaka. Kwisayidira nyine gute? Nshaka kugura indaya. Ushaka kugura inka? Uzi ko cyari kare nagiye hari nyine nshaka ko nyine mpita ngera nkahita nkigira vuba. Ushaka kugura indaya? Indaya igiye mubwize no kuri. Reka nkubwire, ibyo ntabwo ari byiza. Ntabwo ari byiza ko nawe biteye ibyo bintu nayitekereje. Uzi yuko kugura indaya ijambo ry'Imana ritabyemera? Ntabwo ribyemera ko amategeko aberaho kuyica. Washatse umugore cyangwa? Shaka umugore, aya nta gahunda yo gushaka umugore. We niba byarakunaniye, werekane nigirire. Nigirire. Rero kugendana n'abantu hamwe nabyo ndabona Nta kibazo, ahubwo nanjye kugera n'abantu mwishyira mu Mana ngo ni ukuri kw'Imana, ngo njyewe ngo nkunda gusenga, ngo ni umukristo, uri umukristo wa Yesha. Nawe tujya dukubitana hariya hepfo mu mvuzi. Mu mvuzi? Warize nkigurira. Oya, nahise niba twarahuye ngiye kwirebera umuntu hariya. Oya, ibyo ntabwo. Njye nari ngiye kurya izo mvuzo se. Wowe reka ahubwo ntigire aho tugeze ku mugenzi, sibyo? Ndashaka kwiyera vuba vuba ninanza, sibyo? Ahubwo nize nimugoroba tuze kuvugana ngo kwa munyenye nyine. Ntabwo njyana nawe. Ahubwo uza kugira keri, sibyo? Ahubwo haragiye umuntu uze kuza nk'igihugu. Cyabikari se? Oya nyine, wowe kugira ngo uze kuza nk'igihugu ko nawe aho makeya bite tugira nyine gusa iyo cyabika cyicunge ntagiye hari ubundi abizi cyagiye kunywa cyagiye. Ntabwo nabyemera, aho wegeye nawe ntabwo, ariko ngiye njyana nawe tu. Ego bane. Amahoro, amahoro. Muraho. None muri mu kazi? Muri mu kazi? Mukayika. Nyine twaje. Kwaje. Kwisayidira nyine. Okay. Bya bindi nyine. Wabimenye. Nabimenye nawe nakiza bisi yowe. Yego. Kabisa rwose. Gira icyo uvuga nyine, gira icyo uvuga. Mana yanjye, none se witwa nde? Cyangwa warandangiza navuga ihene nta uko yanze gutera uyu munsi nayicyaha. Yego. None se nyine cyangwa none nangahe nyine? Angahe? Gusa ko tugira vuba vuba. Turavugana nta kibazo. Turavugana. Urampa senkani ntari bingewe. Senkani, igice cya senkani? Oya, 50,000 nta kibazo. Ye Mana ishobora byose we. 50,000 rwose. Isambu yose se? Eh? Nuko ruzaforoza ari Galileya. Eh? Senkani, senkani. Gusa 50 menshi. Nguko rero Mana yanjye. Ntabwo ari menshi ni Ya, ahubwo we ndumva natangiye kunanira, nibwira rero we nangahe? Ariko mwana noneho. Ese uri Ahubwo kureba? nari nibeshye sha. Nangahe wowe? Byose ayahe? Ni 80,000 byonyine. 80 ibiceri. Ibiceri. 80,000. 80 se urakamwa? Akora ntugapfa. Cyangwa utera amagi sha. Gusa ariko ni cyiza we aho yambwira make twumvikane vuba vuba. Nubwo nyine naba. We wakumva we rimwe ryonyine humura, ntabwo iminota myinshi, ngo njye ntabwo njya nkora igihe kirekire, ahubwo nyine ngira ushaka ubundi twaje. Njyewe ndatanga 5000 se, ubwo nabirenza? Yesu we, nta n'inkoko irimo. Nta n'inkoko irimo se, waba ugiye kugura inkoko cyangwa n'ayo kurya nyine ahubwo? We wigira nyine ubwo. Cyangwa uze turumvikana tugeze mu rugo, nabyo ntari wasi. N'agakoko karimo se? Oya, ntari wasi, ubwo turavugana tugeze mu rugo, ariko nyine ntumenge, ntuze kugira nyine. Ko mbona. Oya, reba, humura, humura. Avuga ko utari bunywa. Mana ishobora kuba wumva akamubwira sibyo, ngenda vuguta abantu bakera ndasiga nanayanditse. Banza yanyereka. Amafaranga se nanakwishyura no kuri MoMo. Oya, banza Oya. yanyereka. Tugende, ariko ufite ikihe kibazo? Uzi, Wowe banza umpe tugende. telefone. Ubanze umpe telefone, ubwo ni ingwate se? Ndayitwaza. Oya, ahubwo Ndayitwaza kugira ngo nunyambura utayijyana. Yes. Ahubwo byaruta nkaguha icyangombwa cy'uburyo cyangwa umpe telefone, ubu wizere neza cyane aho tugende. Umva, kuko umwango washanciye menshi, ntabwo umuntu wese agutse nta n'ijoro twavugana. Musumba iwanjye, yego komanda. Ye mwa, umeze ute? Ko mbona imodoka, ko mbona ipine ngabona imodoka. Ntabwo ndi umwana, ariko uri umwana ngomba. Ceceka. Oya, si koko. Basobanurira nawe hano ku isoko. Aha ngaha uri ku isoko. Iri se ni isoko? Nasi ibyo naje gushaka nyine kugura. Kuma ushaka? Gutya. Amafungiro. Kare kare kare. Reka ngufungire. Umva, ko kumvikana si. Nshaka ko tujyana mu rugo. Mu rugo? Mu rugo, mu rugo. Urampa angahe? Ushaka ngaho gusa. Ndashaka 50,000. Amafaranga ubwo se naho naho kugura ikibazo ko tugenda. Urangura n'inkoko. Ibyo byoroshye se, papa gihe kiri ikiwasi nyine. Ah, reka reka reka. Tugende, nta kibazo. Aho se, umva, turaringanira gute ku muntu ngo turi buringanira mu bintu? Tugende, turabivugana. Kabetse kabetse. Wewe. Ndagira ngo tugeze. Turabivugana, nta kibazo. Atuye. Tuze nyara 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 nyara. Nyara nyara nyara. Ko mbona ushaka kumva? Oya, ugiye ndagira ngo ngende urumva rero njyewe sibyo, tugende tugende, wowe nta kibazo. No, hasa uri bumve ko ibintu neza waneze neza neza. Ibintu atari ikibazo, sindabona. Umva, tugende nyine, umva tugende. Tugende, nta kibazo. Yara agasomye gutyo, eh? Nshaka no kurenza umugore. Niyo mpamvu njyewe najyaga kurenza umugore, niyo mpamvu rero bagasomye gutyo. Eh, wewe, eh, chunga sana kibali zako. Eh? Abaye. Se tugende utange. Reka nawe nakugwaho njyewe abantu nibo babibona. Rero, eh, nshaka kukugura ngaramye. Ubundi se wagira ngo kabisa kabisa kuko yose yajyanye, naho ubundi ubu ngubu garafurere ari buze mwana, nizere ko gahunda nta kibazo, sibyo? Nta bintu byinshi biza. Twagendanye. Twagendanye se? Ntanasigaye ku Kwiranja muryango. Ko wavukanye ubumuga bw'uburemba shaho, nyihanganira. We ni bimwe nabijya, ariko igifu cyanjye kirarya. Byose n'akazi neza. Urebe akantu meza. Wabyumvishije nawe, ni ukuvuga ngo njyewe sibyo, si nawe gusa, hari n'abandi benshi. Ni ukuvuga ngo njyewe ahubwo ibi bintu baba byajyaga ahantu nyine ku byo bavuga ngo ni amarushanwa, sibyo? Ibyo waba ukiyona genda kuguta bigatinda, naho uyu nguyu wowe ibyawe nyine ni uburenganzira, wihangane. Ariko ntajya, ariko urebe akantu meza. Ndetse ndakwishyura, humura, nta kibazo. Banza unyishyure. Uretse wategereje ko ari njyewe. Eh, ngurena. Ngurena utasigara, wawe usigara. Wewe uziwa nyuma. Wewe. Mimi kimo wayachunga sana habari zako eh. Wewe mimi kindi kuna ngo. Uraje se? Mimi kimo na ngo. Nyine byari byaje kunsura nyine. Wewe gashiti. Ah ngawe. Ndazize bantu. No iyo nzu yarayubatse. Ese ikintu cyawe cyari kibi rero nose ubuzanye nini? Aya nebe uyu ni umugore wanjye. Umugore wawe? Ubu nta hantu twahuriye ra? Ubwo ko ntamuzi se? Uyu ni umugore wanjye. Nyine urabizi ko jamwavuye. Ariko mwese abagore indaya ni abagore banyu. Wawe ntabwo ngo mwe igitanda kanga do utuwe n'umusinzi kazi Nibera kya cyangwa araguhangaye se araguhangaye. Se cyandi ikindi kinashuka ngo cye cyarongora. Wamubonye mubaze. Niyo mpamvu ugenda ufata nyine nawe ndi musa wambwira ngo Wewe mwaza gukora kangahe? Sheri twigendere bari. Niba gusinzi cyawe n'ubundi Nimuve mu nzira twigendere. Namujyane cyane izo ndagara zawe sha. Burya se iyi ni rogi se? Wewe ntabwo bikureba. Ntabwo kugira ngo ucunge wegeze ubimuke. Aba bagenda bagwa se. Ya njyewe akantu nari mfite hano kabarangiye. Ahantu bagufi namwe mwararenganye ni ugukena gushaka urwego ni uko kugira ngo rero gushaka urwego.